Hello, CS Collection. Murasuhuzwa na CS Collection. CS Collection applying smart deals. Ubu noneho CS Collection turagira ngo tubatembereze hano kuri Parike de Nyandungu, Nyandungu Park, parike y'inyandungu, aho mushobora kureba ibyiza birimo, cyane cyane ibimera. Parike Nyandungu igezweho, abantu bakunze gutemberamo muri kino gihe bashaka kwirebera ibyiza nyaburanga. Parike Nyandungu ibamo inyoni nyinshi, abantu batemberamo akazi karangiye, bakumviramo akayaga kandi bakagira ubuzima bwiza. Parike Nyandungu Park ngiyi tuyigezeho, ibiti byiza, akayaga keza, hano i Nyandungu nyine mu kibaya. Aha ngaha rero urabona ko naho hari ubuzima bwiza, mushobora kujya muza mukaharuhukira. Twifuje rero kugira ngo tuhabatembereze namwe, tuhabatembereze. CS Collection uko ikunda kubatembereza kugira ngo mugende mubona n'ubwiza nyaburanga, ubwiza nyaburanga namwe mwihera ijisho, kuko iyo tudafite akazi kenshi tunabatembereza kugira ngo murebe ibyiza nyine nyaburanga, mwihere ijisho. CS Collection nta byiza itazabagezaho. Nk'aha ngaha muje mukahatemberera, hari akayaga, mukahigira, mugakora méditation. Hano muri parike harimo utuyira dusimanze turimo sima, amata yabaye aka nimugoroba, maze mukagenda mukiga, mukaza na bya bitabo bya CS Collection, mukaza mukiga, mugasoma, mukiga bihagije, byaba byiza cyane rwose. Nyandungu Park, ahantu heza ho kuruhukira kandi mwiga, mureba inyoni z'amoko menshi abamo hano muri ino parike. Ni parike cyane cyane bahasurira umwuka mwiza uhari, ibiti byiza by'amoko atandukanye n'inyoni nyinshi, inyoni nyinshi. Nyandungu Park rero murabona ukuntu tuhagera tuyikikiye, mu kanya twaheza twinjiyemwo, ariko turagira ngo tuhabereke inyuma, muharebeye inyuma kugira ngo murebe ubwiza bwaho, ubundi nawe muzafate icyemezo cyo kuhasura biramutse bibaye ngombwa. Nyandungu Park ntabwo ari iya kera cyane, ariko ubu ngubu rwose kuyisura muri kino gihe bigezweho. Ku bazi ibyiza nyaburanga ni ahantu heza cyane. CS Collection ubundi muzi ko dukorera ku Gisozi, ku muhanda ujya kuyereka hafi y'urusengero rw'Abadivantisite. Nimero zacu 0785269 9969. Nimero zacu tuzibasubiremo, ni 07852699969. Mwajya rero muza mukiga icyongereza, mukiga ikoranabuhanga ririmo kompiyuta, ndetse ubu twabashyiriyeho n'ibya tekinoloji, imyuga, ubudozi ndetse n'ibindi bitandukanye. Ubundi mwarangiza amasomo mukaza mugatembera, mukiga, mugasoma ibitabo byacu, bya bitabo byacu byo kwiga icyongereza byiza cyane, arek aresede na ditarek, mukaza mukabisoma. Kandi mushishikare kubigura, mubigurire n'abana banyu, kuko burya umwana wawe umugaburiye mu gifu ariko ukamwima mu bwonko, ukamwima ibitabo ngo asome ubundi azihigire, ukamwima mu bwonko, umugabura mu gifu ariko ukamwima mu bwonko, ntacyo ukoze, uba umusondetse. Mugurire abana banyu ibitabo nawe mubisome, mugurire abana banyu ibitabo bige, bajijuke, bafunguke. Isi twinjiramo niyo gufunguka mu mutwe, ikintu cya mbere ni mu mutwe. Ubundi niyo bazihigira nta kibazo, ariko bafite ubumenyi buhagije. CS Collection ntacyo tutabakorera. CS Collection, ubuzima ni ugufatanya. CS Collection, life is. Decoration.